kintu kibaho cyonyura umutima nta kintu kibaho cyokuzura umutima nta kintu kibaho kiza cinjira mu muntu ngo kimwuzure burundu ngo yumve neza arahagijwe keretse Yesu wenyine gusa niwe Yesu wenyine gusa niwe gusa gusa nta kindi kibaho haleluya kandi Yesu Bwana sifiwe ndabasubira mu ijambo nababwiye Yesu yayobeye abagabo babahanga ayobera bene nyina barararanye muri campus arabayobera arinda pfa batazi uwo ari we ayobera se na nyina barakabakaba baramuhebura Bibiliya iravuga ngo kuko ntawumenye umwana ngo keretsa muhishuriwe na se ntawubaho teoloji ntizigaragaza Yesu ibitarame bihumbi ntibiza bigaragaza Yesu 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 ntaba sisi ya aba mu mana imana ikamuhishurira ubishaka Imana Bwana sifiwe hari waririmbye aravuga ngo mu magana menshi y'abanyabyaha ngo yantoranijemo ni ukuvuga ngo mu bagabo ibihumbi n'ibihumbagiza mu baririmbye amajana mu bapasiteri ibihumbagiza ku isi Imana yatoranijemo inyamibwa irabazana ibahishurira umwana wayo kumenya Yesu wifurirwa Yesu kumenya Yesu nuvuga ingo na mahoro yuzuye umutima niyo ntsinzi baho duweze si cyubahiro ba haleluya Yesu nubona Yesu nubona Yesu ivukenye byose bizobishize nubwira Yesu nubwira kuri Yesu uzobugeze ku nsinzi ya byose umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana asumba yomenywa ataramira imitima yanyu bishimiye kubana namwe muri iki gitaramo kuko Imana yabishatse kera irabiduhisha none irabitugaragarishije natwe tubibonye ntitubimenyera turabishimira Imana isumba byose Imana ihabwa icyubahiro turashimira Bishop watumenyesheje iyi gahunda umukozi w'Imana Imana iguhereza umugisha warakoze igikorwa cyiza gikomeye turagira agaciro twaje nta kintu twazigamye kandi ntabwo twisize inyuma twaje tuje n'umutima wose Imana ibishimirwe cyane turashimira ikaze hano mu rusengero Imana ibahezagire ubwoko bw'Imana bungana gutya bantu beza umwami Yesu abagirire neza Pasiteri Matayo Imana iguhezagire ni umuntu mwiza cyane ara andusha morale cyane ngira morale nk'iya mu busanzwe eya kabisa izisa nkigiye gushira bwa nyuma sinza izigarukira ariko ndagushimira cyane Imana iguhezagire Pasiteri Rwagasore Imana iguhezagire umukozi w'Imana twarabanye Imana iguhezagire Imana yampaye yo kumva ijambo no kutaryibagirwa muri 81 nari mutoya ariko bitari cyane ako nari muto
arabwiriza ijambo rya Yona ibyo yavuze bimba mu mutwe ndashimira Imana yabikoze Imana ihabwa icyubahiro turashimira Dr. Ntidwerukanye Imana iguha umugisha cyane twamenyanye muri 2006 yigeze kuzamusura iwe mu rugo iminsi sinari mpari narahandi kandi guhunama ndi biza bimba kure ariko Imana ishimwe ko itugirira neza Imana ihabwa icyubahiro bandi bakozi b'Imana bose bari aha Revera Gisa turakubaha cyane Imana iguhezagire Pasiteri Kabiya yarabwirije umunsi umwe mu kabiri ngo yike barasohora mwongeza yaravuye muri byura twari kuzuba arabwiriza kabisa takutagize kandi ibyo mwavuze byatugiriye umumaro bandi bakoze Imana bose baraha Yesu abagire neza waye munsi wa mbere ntinze mvuga abantu mu bandi niko twahawe muradutunga basigaye nta rusika ruhari rutugabanya nakari gaciyemo ariko mwese ndi mubyigana muri twe amahoro y'Imana aganze imitima yanyu turasoma ijambo dusanzwe tuganira namwe hano twaje dufite icyo tuganira kinini ariko tugeze ahangaha tugiye guhaguruka hariya twumva dusubira mu byo twaganiriye ntabwo biturambiye kandi twe ntabwo turi butindi turaganira amagambo dusanzwe tuganira namwe ahangaha Imana ibahereza umugisha tumaze imyaka 10 dukorana na Bishop ndashimira Imana ko kugeza none tubikorana Imana ihabwa icyubahiro Imana ibishimirwe kabisa buriya abantu ntabwo bajye bananirwa kubana neza kijya kigora abantu no gutandukana neza naho kubana neza nta muntu bijya binanirana ariko bizera ko bizakomeza neza kugeza Yesashi Imana ibahereza umugisha turasoma ubutumwa bwiza bwa Luka igice cya 11 umurongo 27 ubutumwa bwiza bwa Luka 11:27 akivuga ibyo umugore wari muri iryo teraniro ashira hejuru aramubwira ati hahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonkeje nawe yaramusubiza ati ahubwo hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaryitondera abantu benshi bateraniye aho atangira kubabwira ati abiki gihe n'abantu babi bashaka ikimenyetso nyamara nta kimenyetso bazahabwa kiretse icya Yona kuko Yona yabereye abi Nineve ikimenyetso niko umwana w'umuntu azakibera abiki gihe umugabekazi w'igihugu cikuse azahagurukana n'abiki gihe ku munsi w'amateka abatsindisha kuko yavanywe ku mpera y'isi no kumva ubwenge bwa Salomo kandi dore uruta Salomo ari hano kandi abi Nineve bazahagurukana n'abiki gihe ku munsi w'amateka babatsindishe kuko bihanye ubwo bumvaga kwigisha kwa Yona kandi dore uruta Yona ari hano amena Mwami Imana
tukugirire umugisha tugubwe neza muri wowe utwuhagiyeho kitaravuye kuri wowe n'icyo utatwuhagije mbere aricyo satani nabe n'ibye bitsindwe mu izina rya Yesu naba ari twe abari wowe uganira abari wowe uvuga abari wowe uboneka hashimwe wowe ijambo ryawe n'ubugingo bwuzuye kandi n'inkota ijambo ryawe n'ubugingo bwavuye ku mana ganiriza buri wese aha bihagije kandi uruhura umutima umanitse umutima wihebye wishimisha umunyamubabaro kuko Yesu ari umwami turagushimiye mu izina rya Yesu byose ko biza bivuye ku mwuka w'Imana n'imbaraga zayo zihindura ubusimi igambi ya Satani mu izina rya Yesu amen. Hari indirimbo yo mu gitabo cyo gushimisha nanjye sinizi cyane ni bukeya iravuga ngo najaga ku iriba ry'isi ngo naba ngiye kunywa amazi agakama wagire ifaravuga ngo Yesu niwe Musa mbonyemo amahoro nifuzaga yageze kuri refre aravuga ngo none ni Yesu umpaza wenyine ngo nta narindi zina nemera kuko ubugingo n'umunezero bwana sifiwe byabonetse muri Yesu ubugingo n'umunezero ntahandi bibonerwa ndagira ngo mbabwire bwoko bw'Imana muteraniye aha kandi tuvuze ducishije bugufiya umutima w'umuntu nta kintu kibamo cyowunyura iriya biduhagaritse umutima abandi bafite tutabonye ntabwo ari byo byanyuze imitima yabo ku ruhande hari byo nabo babuze kandi ntibanyuzwe umuntu avuka arira agakura yiganyira agapfata anyuzwe ni ko umuntu ateye avuka arira agakura yiganyira agafatanyuzwe umuntu uko aremye nta kintu kibaho cyo haza umutima w'umuntu ntacyo kibaho kandi nta kivuye hirya choza ngo kinyure umutima w'umuntu ntacyo kibaho kamabwira akajambo gatoya buri amafaranga menshi ntayabaho ibihumbi 10 by'amanyarwanda cyangwa by'amadolari si menshi miliyoni 80 y'igihugu runaka dushizemo na yiyo n'amayero ubwo si menshi miliyari 40 z'idolari kura si menshi cyane amafaranga menshi n'ayahe n'ayo umuntu adafite n'ayo afite yose uko yakabaye yose si menshi kandi igitekerezo kiza kimubwira ngo ari yasigaye adafite niyo yoba menshi kandi nayo yoza n'ubundi agwa mu ntege ya yanda akaba ari yahinduka ubusa gusa nagira ngo mbabwire nta kintu cyonyura umutima kibaho turi kumwe ba tugiye kurangiza bwana sifiwe bavandimwe muri aha
nta kindi kizanyura umutima nta kizaboneka mu isi nta kibaho ntacyo ntacyo umugabo w'umusaza witwa Billy Graham yararirimbye aravuga ngo wanimika nkaba umwami w'ishyanga rinini ringana riti yumva nabyo ntacyo bimaze ndagira ngo mbabwire bantu b'imana nta kintu na kimwe kibaho gitekerezwa kizanyura umutima wawe ntacyo uzabona nta kizawuzura nta kizawuhaza ntacyo kibaho ntacyo kibaho ntacyo ikizahaza umutima wawe kikawuzura ni Yesu gusa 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 wana sefiwe icyo cyonyine gusa gusa nyuma y'icyo nta kindi kibaho ibindi byose ni ugupfufaza ibindi byose ni ugufatafata ni ukuyaranje ibindi byose ni ukurenzaho ibindi byose ni iby'abantu bikora ariko nta kibaho nta kibaho nta kintu kibaho cyonyura umutima nta kintu kibaho cyokuzura umutima nta kintu kibaho kizacinjira mu muntu ngo kimwuzure burundu ngo yumve neza arahagijwe keretse Yesu wenyine gusa niwe Yesu wenyine gusa niwe gusa gusa nta kindi kibaho haleluya kandi Yesu Bwana sifiwe ndabasubira mu ijambo nababwiye Yesu yayobeye abagabo b'abahanga ayobera bene nyina barararanye muri campus arabayobera arinda apfa batazi uwo ari we ayobera se na nyina barakabakaba baramuhebura bibiri yavuga ngo kuko ntawumenya umwana ngo keretse amuhishuriwe na se ntawe ntawubaho teoloji ntizigaragaza Yesu ibitarame bihumbi ntibizabigaragaza Yesu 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 ntaba sinzi yabo aba mu mana imana ikamuhishurira uwishaka Imana Bwana sifiwe hari waririmbye aravuga ngo mu magana menshi y'abanyabyaha ngo yantoranijemo ni ukuvuga ngo mu bagabo ibihumbi n'ibihumbagiza mu baririmbye amajana mu bapasiteri ibihumbagiza ku isi Imana yatoranijemo inyamibwa irabazana ibahishurira umwana wayo kumumenya kumenya Yesu wivurirwa Yesu kumenya Yesu nuvuga ingo na mahoro yuzu umutima ni untsinzi baho dweze si cyubahiro ba haleluya Yesu nubona Yesu nubona Yesu ivukenye byose bizwabishize nubwira Yesu nubwira kuri Yesu uzobugeze ku nsinzi ya byose niwe wenyine niwe niba mubona haleluya niba mubona abantu bagenda n'igicucu si faranga babuze niba mubona abantu bagenda n'icyo muri isi si miryango minini cyangwa mitoye babuze cyitwa Yesu ngo yuzure mu buginga bwuzure Yesu abuhaze Yesu azatarura umutima mu mpagarara umurimbyi yaravuze ngo ni neno la kufariji moyoni lina nitwa juu ya huzuni ngo rizari gurukana umuntu haleluya Yesu namba baba sinzi azajana umuntu akamurenziria ngo lina nitwa juu ya huzuni nipumuzike kwa Mungu wangu lakini chojano muntu yo samazina hano mwisi ibi bari muvuga ngo barahitinze ngo Imana iramuzamuye ngo ibirangirire byatangiriye Hollywood muri Las Vegas ngo ninde muririmbye ugezweho ngo ninde kirangirire ngo ninde cyamamare byama bitangirira mwisi yo mu babandi biraruha biruka mu rusengero dutangira kubiririmba natwe nta muntu ugezweho kuko ndi woruhura umutima wanje ugezweho rimwe kandi ntazaharabuka.
nimuhesese icyubahiro ba. Haleluya! Yesu bwana sifiwe. Yesu, Yesu ni dawa ya roho. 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 Umutima wabaye ninde wukiza? Ni Yesu wukiza. Haleluya! Umutima ufite agahinda ninde wukiza agahinda? Agahinda ntika sikindu. Ni Yesu wenyine wukiza agahinda. Ni Yesu umuti w'umutima. Ni Yesu gusa. Yesu, ni Yesu bafande. Ya. Cyo gituma mbabwira gituma ubukristo bwafunguwe buratunanira. Tuza twirirwa dusenga ngo mana. Oh, iyo ugeze ku Premonde ni kampa rusanga yaranditse ngo mukama wange mulungi. Nekwabaza mukama wange njagala omwami mulungi aline sente agenda kunyagala nyo sinjagala ebibuza nokuvuga ngo mana yanje ndashaka umugabo mwiza mankunda ufite ifaranga agasiga yanditse ku rupapuro akamandika ku giti yarangiza agasubira mu mujyi Kampala ngo urupapuro rusigara rusenga ku musozi rukanyagirwa rukahaborera. Abandi ngo arashaka visa agahita kubita ku giti. Abandi yaho ugiye kuri ambasade gusaba kurasiga urupapuro ku giti ku musozi. Ndagira ngo mbabwire bavandimwe turangiza. Amahoro na amahoro meza tangwa na Yesu. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Bakristo dusange guhamagara. Abantu wandu wanze barwaye pressure bafite imodoka za rukururana ubwenge bwarashize barasaze mu mitwe barasagatura abantu bagize ifaranga babura amahoro ino ngo bahungiye handi umugabo mwerutse kumbwira ngo agiye guhunga urahunga gute ngo urabona ngo mu minsi zangu kubagiye kutwinjirana mu mazu n'umuntu afite ibihumbi n'ibihumbagize sinkeneye umurinzi ntawe nke nanijoro no kwa mandyama nta muntu nkoraho mfite amahoro yose nta mu mufuka n'indi nkoraho mfite ibihumbi n'ibihumbagize hano nendo bijana nta muntu ubirege nokuvuga ngo amahoro dukeneye bavandimwe ti dukeneye bitatu dukeneye Yesu wenyine. Haleluya! Yesu naza muri twe azinjirana n'amahoro n'abarinzi azinjirana na portaye azinjirana n'ingabo nicyo gato aturirimba ngo nimezingirwa na nguvu za Mungu mimi nimefichwa hawataniwa. Haleluya! Yesu, Yesu niwe. Hakenewe Yesu. Abafite Yesu barahiriwe. Nibeza muri ubu buzima. No mu bundi buzima buzaza. Naba gaciro mu maso y'Imana. Haleluya! Abafite Yesu. Umuririmbyi yaravuze, Bwana sifiwe. Ngo turi kumwe mbandi hehe. Mbandi muri Afrika. Ngo mbandi mwijuru pe. Ijuru ribahe. Riba w'Imana iba ribaho yesaba yesabahe aba mu mitima yabizere nukuvuga ngo abo bageze mu ijuru bakuyino bageze mu ijuru barino kubera iyo mpamvu zarimba ngo nafurahiya baraka zote za ulimwengu wa roho rama hizo nalizipe hizo zipe. Haleluya! Yesu sama vuta. Yesu sama aziyakinju biravuga ngo abayuda bashaka ibimenyetso ngo korekindi tukwizere korekindi ngo abagiriki bakavuga ngo navuge twumve niba afite ubuhanga buhebuje cyane ariko Pawulo yaravuze ngo bakijwe kuko Imana yabishatse ngo Yesu ni Kristo w'Imana. Haleluya! Kandi kubera iyo mpa sisi atuhubiri maji kandi ndabwo duhubiri ya guhenangura abantu mu ntebe hakika wowe nangura umuntu afite twebwe turabwiriza abantu Yesu ofu yakazuka habari nje. Haleluya! Haleluya! Habari nje Bwana sifiwe. Amen. Habari nje masaa makuru yanjye raha ya habari nje masaa makuru ya refere habari njema na makuru ya Yesu wenyine birafuka ngo Bwana sifiwe ngo abari nzi bari kugikumbanisha bahindurana ngo malaika w'Imana arabatunguraho bari bari
ngorabwira ngo uyu munsi mazane inkuru nziza y'umunezero. Haleluya! Haleluya! Inkuru nziza y'umunezero. Sama kuri abantu. Iyi niyo nkuru yo nyine bavandi. Sama kuri iburaya, mbona sifi. Sama kuri ubuzima bwanje. Inkuru nziza y'umunezero na makuru ya Yesu. Na makuru ya Yesu wenyine. Habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema ni habari ya furaha. Ariko Yesu we harakaririmba bazaririmba hano nakumshe kuri YouTube ndakada na urdingi yo menye ho kurimba mana rakamenye bazaririmba ngo siki ya habari njema habari njema yenye matumaini ni uwezo wake Mungu uwezo uleta wokovu tabiri haleluya inkuru nziza bavandi ndagira ngo mbabwire Bwana sifiwe inkuru nziza sizi biri muri na makuru ya Yesu wenyine. Amen. Ha! Ha! Bwana sifiwe. Ngwibyande siko byera byose. Ngo ni impume ko Imana itabasha kuwe. Akika ya Mungu. Ngo bifite umaro kwigisha umwana w'umuntu. Kumuhanira gukora ibyo gukiranuka. Niyo ntego y'icyanditswe cyera cima. No guhindura umutima w'umuntu. Na guhindura umupfuka. No guhindura ingendo n'ibihugu. Hayo sa makuru ya Yesu we. Amakuru ya Yesu. Nuko hindura ubugingo bwafuye bugahabwa ubuzima. Nuko uzura bafuye bakagaruka imusozi. Niyo makuru ya Yesu. Niyo makuru ya Yesu. Niyo makuru ya Yesu. Haleluya! Haleluya! Yesu yazuye umwana w'umupfakazi w'inanye. Ha? Ha. Ngo yabimenyeye kure ko umwana yapfuye ngo ahita azayirukanga. Ngo abonako narinda kunyura mu nzira yemewe arasanga kera bahandi ngo yamanyura munsi ya mazu munsi nzitiro ngo yama batanga murashaye mwe mwagara telema barahagara murashaye twapfushije uri mu wiki yesu yagazavuga nk'umwana w'umupfakazi yari kikizeze ngo akabaze ngo ese muri mu wiki twapfushije ngo turi mu wiki komurarizwa niki turi mu mwabara ngo turi mu wiki Bwana sifiwe. Ngo Yesu akangura kana agahereza nyina. Ndagira ngo mbabwire nimwanze muheze si cyubahiro. Ndangirize kuri iri jambo ryonye. Amakuru ya Yesu. Nama iyo Yesu avuze bisho n'ubugingo. Yesu. Haleluya! Yesu w'Imana. Aya makuru tuba maya. Narangiye kuvuga ibyabaye ahandi mu kitaramo kimwe. Aya makuru tuba mwaya, aya y'amafiyansa aya yasa makuru ya Yesu. Amakuru ya Yesu, imvugo ye azavuga agatanga ubugingo. Haleluya! Haleluya! Iyi Bibiliya narababwiye ifite inyuguti n'ubugingo. Pawulo yaravuze ngo turabigisha inyuguti. Turabigisha ubugingo bw'Imana. Iyi Bibiliya irimo inyuguti ikabamo n'ubugingo. Yesu naza inyuguti zizosigara izibazo zizinga iseregeti ariko ubugingo buzaja kuma nicyo gituma bazosigara hano mwisi iyi bibiliya nta kizoba kibamariye nta kintu kizoba kikirimo haleluya bizoba byarangiye bavandi Bwana sifiwe amen nicyo gituma nabigisha benshi bisho si bose babwiriza ubugingo bw'Imana ni bose babwiriza ariko si bose babwiriza ubugingo bw'Imana ababwiriza ubugingo ni bakeya cyane arabwiriza ubugingo ni bakeya cyane muri benshi birirwa bavuga ariko badatanga ubugingo bwavuye ku Mana ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana haleluya ubu nibwo Bwana na ubugingo Yesu niwe ubugingo bwavuye ku Mana kweli ushize nagize akantu gatoya sinzanerekwa kandi kubwira abandi bantu inzozi ni amakosa ariko nabonye umuntu no undarambwira ngo dore runaka abanza kuguhera mbona kana ka muri ruhande kararaba karasaba kararaba kararaba kararabuka mu kanya gatoya kana karahwera umuntu avuga iri yaravuga ngo wa mwana yari yahembutse ngo none yongeye ngo none harafuye burundu no kuvuga ngo biravuga ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo buhoraho buriya birashoboka ko umuntu yosigana uburevera igoma
ariko umwana yarafuye ubugingo si uburevera ubugingo sitiki ubugingo n'umwana w'ima ubugingo n'uwo mwana waje avuye kuma haleluya bibiri iravuga ngo imana ubwayo yaravuze ngo nguyu mwana waje nkunda nkamwishimira nguyu mwana waje nkunda nkamwishimira ubwo ni ubuhamya bw'imana isumba byose nguyu mwana waje nguyu mwana waje nguyu mwana waje twagiye masengesha ahantu umuntu arambwira ngo yumvishe ko umwana aruhinja ataka mwa runaka ngo aragongera aracikana ndamubaza ndetse bisobanutse gutarambwira ngo runaka n'umugore ngo bemeranije gukuramo inda ngo none bishe umwana arambwira ngo uwo mwana atatsijwe iry'agahinda ngo inuma zitatu zari zisigaye mu nzu yabo ngo ziraguruka ngo imana iramubwira ngo akuka kanyuma ko muri iyo nzu ngo karasezerewe basigara na bibiliya ariko ubuge haleluya babwire bibiliya ivugwa ntabwo ari iy'abavandi si iy'amakaratasi nicyo gituma benshi bazabasha kuryama bakisegura iyi ngo biseguye bibiliya bakabacurika bakarara barya inyama bataguse ngo biseguye bibiliya bibiliya si iyi aya ni amakaratasi bibiliya ni ubugingo bw'imana mu mutima w'umukirisito bibiliya nimuhezese icyubahiro bibiliya si aya makaratasi haleluya dawidi yaravuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wawe kugira ngo ndagucumuraho mama iryo jambo ry'ubugingo bwana sifiwe iryo jambo ni we yesu umwana w'imana bibiliya ivuga ngo mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'imana kandi uwo jambo yabanye natwe tubona ubwiza bwe uwo jambo ni yesu umwana w'imana ni we mbaraga z'abizera ni we nzira n'ukuri n'ubugingo kandi ntawe ujya kwa sata mujyane ni we yesu umwana w'imana Ezekiyeli ngo yabonye amagufwa arambitse ngo baramaze ngo ese mwana w'umuntu amagufwa yakongera akaba ngo aravuga ngo ni wowe ubizi mwana ngo imana iramubwira ngo nahanurira umuyaga w'ikasi n'ikusi ngo uhuhire muri ya magufwa ngo arahanura umuyaga w'ubugingo uraza ngo winjire muri ya magufwa niki cyabaye ngo yirema inteko ngo ahinduke abantu bazima ngo bahagarara bene nta kindi ni ubugingo bwavuye ku mana ibindi byose muri iyi si nta kindi kizinjira ngo gihindure ubugingo keretse yesu wenyine gusa keretse yesu wenyine keretse yesu wenyine haleluya keretse yesu wenyine ushize umuntu yambikije umutungo wiwe munini cyane nanjye ntaragira kandi nawe wumbitse apana kuri konde cyangwa ahandi mu maboko ngo nkume nkubike mu mufuka gusa yewe ibintu bingana gutya muri iyi si ndaguma mbizererane ni uko nyine nguma kubizererana mu mufuko umufuko watumbye mashi ariko umutima urambwira wana sivyo ko byanteye umutekano mukeya nibyo bigenderewe se nsanga yesu yaje ahubwo umutekano zose naho ibindi bitari yesu biza bitera amahoro makeya yesu niwe mahoro yacu yesu ni furaha yango rubagaza yaravuze ngo uyu muntu agize umunezero w'imana ngo azanezerwa ngo agaseka nk'uwegura igihugu iyo ubugingo bwakiriye yesu neza yesu akaba mu bugingo ndahiye imana yampamagaye Gerardine yaravuze ngo uzosanga umukobwa wubaha imana ngo uze wirinda mu kumuvogera baza bambara ibijipu birebire bifite imipfuka aha bakambara ibiboko bibasumba ariko umuntu nk'uwo we ya ntabwo azagenda aha mu mabisi gusa hejuru ye umurimbyi yaravuze ngo tuyinuwe bendera yawe ushinga hejuru ye haba ibendera ry'imana hejuru ye hari ibendera biravuga bana sibi haleluya yaraciye mu biganza ngo nkuce imanzi we kwe ngo inkike zabo zihora imbere y'imana yawe inkike zabo zihora imbere y'imana haleluya
byashoboka ko wamurusha amashuri ndiyo wamurusha ibikundiro n'uburanga ariko awuzo musanga uzirinde kumuvangira erega umuntu nguwo ya uzikitangaza abantu uwo muntu nani joro yaryamye nka wamunsi wa Yakobo arara iruza ngo abone ko ijuru rikinguka ngo abone urwego ruzamuka ngo abone imana abone abamarayika nicyo kibe ni umutima uzutaruka kompleksi gashira umuntu akagira amazuru nka yanje ikigabo gipfuye nabi cy'umutwe usuba inyuma ariko ubugingo bw'imana bwamara kuzura yesu yamara kuzura yo uko rurarangiye nta bintu bisigaye uko umuntu aratunze ararangije bwana sifiwe haleluya kumanywa nagize krize n'amakuru mbahaye bwana sifiwe mare mpamagara umugabo mwinshi uri zifarangana arabanza aratinda ngo agira ibihumbi 45 si kumeze kandi nabo hanze noneho ari kuvugira ngo umuntu murambwira wapi nk'ibi bwana sifiwe yes yashitse nta kantu kishaganyije murije hapanaka ntakiyongereye ntakaga amatuzi ni ukuvuga ngo iyo yesu ageze yesu yageze mu bugingo sinzi kiza kiba nibuza wishimisha umunyamubabaro nibuza uteresha hejuru ufite haleluya ntimba bwana sibyo kandi yesu ubwo azayishimisha umunyamubabaro n'ufite intimba ntazamutera bene uko kwacu ngo tuzamuke tubire ibyuya tube duturire hanze hoya ye sinzi uko ubugingo buzamuka dawidi yaravuze ngo umutima wanjye urabiriza usesekara ibyiza ngo ndavuga indirimbo nahimbiye umwami ngo ururimi rwanje nikikaramu yuwandika vuba ngo arangize aravuga ngo hahirwe abafite mu mitima yabo ngo inzira zigane isiyoni ku mana bene uwo munezero abaturanye ntibaza bawubona bene uwo munezero umugabo ntazawumva umugore ntazawumva ni ibintu bibiyo mu bugingo ubugingo bugahura n'imana umuntu ntamenye ibyabaye umugabo umwe yahuye inka ngo aravuga ngo reka abe nk'usenga kandi agatoye ngo ararunguruka abona zigeze nko hirya harunama ngo umwami yesu burira buracya abantu barashaka barahebura ngo bamare iminsi itatu ku mugoroba ngo atangame na inka ziricu iminsi itatu ishize ngo arabaze ngo ese inka zirihe ngo harambwe inka zaratashe sizi twarakubuze tubaje ubahe ngo arabwe ngo utazi warara ntakindi bene iyo si bene urwo rushinge bene iyo anesitezi n'izi twibaga izi ntimba z'umutsi imibabaro umuntu ibyo yaravuze ngo izina rya yesu rizarinkura mu mibabaro ngo rikantarura mu mpagarara ngo nigire aho datare yesu sinzi aza twokipa bwana sifiwe amina kubwa oda masa kosa vila rostike leko kweri hari umugabo umwe musaza ngo bamutoye muba dusengerwa ku budiyakoni kera umunsi wo gusengerwa ngo aragura sinzi aho ari yatoromeye arabura runaka ariho arabura batarahombye nuko amahirwe azayizana ntagaruke medore utazosa nk'abandi bari bagutoye uku kera yari asigaye gusengerwa ku bwarimu kera ejo bundi ukabaye pasiteri uwo mugabo yarantangaje kuri isi yari umugabo w'imana yari yaravuye muri isi yarabaye uw'imana yaromatanye n'imana umunsi umwe ukuri kw'imana yaduhamagaye atana amakuru y'ikinyoma ababembe baraje bahubuka iwabo barabwira ngo imana yababwiye ngo nibaze ibereke revera w'ahantu ngo bakazana revera tuyisuje bakazana undi suje bakazana undi ngo bararuha batese intawundi ntakagabo kagufika kayobe gafite inkova bati ni umurevera se nimumuzane ngo aturuke hari ngo abone inyenyeri yake ihagaze ku bitugu byiwe haravuga ngo dufite ijambo rirushaho gukomera ngo muzoba mukoze neza ni muri gitaho iryo jambo si amakuru y'abantu si ikinyamakuru si igipimo iryo jambo si umutungo wo muri amerika si umutungo wo muri aziya ni ubutunzi bwavuye ku mana yesu aravuga bwana sibiyo atukuzwe ese ko mbwiye gutinda kandi yesu aravuga ngo ubwami bwo mu ijuru ni mureze si icyubahiro aravuga ngo ubwami bwo mu ijuru ngo bugereranywa ngo ni za ngo y'agaciro kenshi cyane ngo umuntu yenze ngo akayihisha mu murima umuntu araza ngo ayigwaho umunezero
ngumutera kugurisha ibyo arafite byose kugira ngo agure yasamu kandi yaragendereye isambu yose ngo yaragendereye yazahabu y'agaciro ngo yeshwe muri wa murima muri isi ni umurima tugendamo ariko muri yo hagati hari izahabu yahishwe kandi yo zahabu ni Yesu umwana w'Imana ngo umunezero wayo wateye abantu kugurisha ibyo babagamo byose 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 kugira ngo basingire izahabu izahabu rero ngo imare kugera mu mutima amaze igira intambara bacu niho turangirije izahabu yagize intambara refe sitabo buriya nubona umuntu agira intambara ntabwo ari intambara ziwe ni intambara z'izahabu Pawulo yavuze mu Bakorinto ngo icyakora ngo dufite ubwo butunzi bukomeye ngo muzabya zibumba ubwo butunzi haleluya haleluya samazu si dokima za parise ni izahabu iyo ayobe abanyabwenge barayibuze bibiliya ivuga ngo muzirikane guhamagarwa kwa abo ubwenge bw'abantu bahamagawe si benshi imfura zahamagawe si benshi usirimba ni kimwe no kugira Yesu ni ikindi nigeze babwira umunsi umwe nakareka yuko next ibitekerezo by'abantu bakantahana wo gutahana Yesu waduhezi igisirimba sinzi uko twagize nkakwiye negera hari abagabo baba bene aba lisansi bigiye irumba shini kisangane mfite nambura isaha nari mfite ndayikubita hasi irasandara ngo baze gutoratorera bananiye noneho dutashe barambwira ngo ese uzunezerwa ngo ntugire n'akantu usigaza ngo nuko wamunezerwa ngo nisante uruhibuka sinarushemenye ibyabaye ngo se yavuye aho nawe n'ibyo napanze mu mutima noneho abantu baravuga ngo wowe ugenda warigendeye kandi ni ngo muri 2004 none reka mbabwire bavandi ubugingo bwamenye Yesu ubugingo bwa Kristo iyo twakiriye Yesu ese aya ni iyo Yesu yageze mu bugingo sinza sirimba hazasirimba Yesu haleluya iyo Yesu yageze mu mutima bafandi hari umwana uba mu rusengero wacu iseramo yote se wowe kutazuzana imbere kamera iba aramubwira ngo ntiyaje mu rusengero ngo kamera izamubone ngo yaje mu rusengero ngo Yesu azomubone ngo yaje mu rusengero ngo Yesu azamubone azayitaza akajiriya abukwe ariko twese turemera ngo uyu mwana yarakijijwe azasenga sizeri bugacya mu gitondo adahunyije adatanze yamena mu gitondo agasohoka agafata amakaye akajya kuri primaire akajya kuri secondaire ni ukubereka ni ubugingo bwomatanye na Yesu iyo Yesu atugezemo tuzaduhaga n'abantu ntabwo tuba tugikeneye igituma tugira vide ya sekisi tugira vide kuzamuka tugira vide y'icyubahiro tugira vide iyo byose tugira tumaranira bagafotora umuntu umwe arambwiye ati uzutugora tuba tubura uko tugutumira kubera ko nta mafoto ugira atuzoze tukujane ati pasiteri wacu twamufatishije ijana noneho nawe uzoze tukufotoze tuba tubona uko dushyiraho ni ukuvuga ngo zimwe ngire ukizindi ukizindi uko bavuge ngo yari ameze neza ndagira ngo mbabwire Yesu yageze mu bugingo haleluya haleluya ariko Yesu we ando mwaza kisalari boyo boya ando mwaza kisalama ya ifoto ya Yesu ku mutima yarahagije ubugingo ya nabambanwe na Kristo siyo mimi ni naye ishi ifoto y'urupfu rwe n'umusaraba we haleluya haleluya byegamiye ku mutima ngo bibambane uwizera hamwe na Yesu biramukubita ku gisika cy'ijuru Yesu abambwa aha nawe abambwa aha birarangira burundu isi n'ibyayo bibambwa hariya kamere niruba nirari bibambwa hariya nicyo gituma nta wizera ukuri w'Imana wowe ukivuye hano ngo asubire iriya mwisi niko nta n'uwo viri ya mwisi ngo abakiraza ubwami bw'Imana keretse habaye kwihana no kwicuza ko mu mutima haleluya haleluya nta yindi nzira bafandi nta yindi nzira sinzi ukuntu nangiye kuvuga bwana sifi twagize ko seri ndi perezida w'ikorari umugabo umwe atanga mixeri nanambaye ipantaro induta kubera ko bari barayimpaye ndi ku ndaraza y'inyuma mpita simba zitatu nshinga gatoki nari nkuye amenyo neza ubona umunezero wa mixeri yari itanzwe ubwenge burashira kugeza igihe namenye ukuri kwavuye ku Mana mixeri ni mixeri yarapfuye ariko Yesu ahoraho n'ubugingo bwavuye ku Mana Yesu naza mu bugingo
Sikia habari njema ya furaha. Ya ulimwengu wa roho. Uzima. Ni habari ya Yesu. Ni habari ya Yesu. Na makuru ya Yesu. Haya ni makuru tukubwira munyamu wa baro. Haleluya! Haleluya! Ta. Ye kimwe nagize ibibazo ndarwara ngiye ko gufa bahungu bamahimba indirimbo ivuye muri yandwa. Noneho numva ngo baramfashije ariko nyuma nza gusanga indirimbo sa makuru y'ubuzima bwanje aho nari ngiye gupfira. Indirimbo na makuru y'abanyabihanga nayo yonyine habari njema ya furaha na makuru y'urupfu no kuzuka kwa Yesu mwana w'Imana. Ibindi bisigaye ibindi bisigaye bavandi amakuru yanje ntabwo ari indirimbo. Indirimbo na makuru ya Yesu mwana w'Imana. Na makuru ya Yesu umwana w'Imana. Amasa weze mubone Yesu. Nimugira Yesu azinjira mu bugingo. Haleluya! Azaba umwami n'umukiza atakutosha kwa mahitaji maelfu na maelfu. Atakutosha kwa mahitaji maelfu na maelfu. Lakini cyo hazu buzima bwawe takindi abandi bari kwambara inkweto ndende ngo babe barebare abandi bagabanyisha imyaka abandi bigize uko batari abandi ko bari bagisha abandi ntibakirya takindi kizabanyuba. Ni mwakire Yesu atakutosha kwa mahitaji. Akira Yesu. Haleluya! Ni wakira Yesu uzanyurwa uzagira amahoro. Uzi gituma ibyo byakugoye mu mutima nuko Yesu yabaye mukeya cyane. Ariko Yesu naza uzahita ugubwa neza. Ya Bwana asifiwe. Amen. Yesu ni furaha yangu. Amejaa pendo kweli. Nange kuvuga kandi kandi ugatoya. Uri ambabwire abantu b'Imana. Turangiza. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kitukeneye kimenyetso ngo tumenye ko ari Yesu. Yesu ni Yesu ubugingo bwarabyakiriye. Umutima urabyakira. Yesu ni umwana w'Imana. Haleluya! Haleluya! Nafuka Bwana sibi. Ngo Yohana mubona tambuka ngo abwire abigishwa biwe ngo nguye umwana w'Intama w'Imana. Ngukura ku ibyaha byabari mwisi mukeya mubatije ngo abone umwuka wera mumanukire ngo yibuka ko yari yarabwiwe ngo azabone umwuka wera mumanukire ngo azizere kandi amenye ko ariwe ngo naje bibonye ndizera. Haleluya! Nizera ko ntawundi n'uyu wenyine wavuye ku Mana n'uyu wenyine ntawundi twobabwira ntawundi woruhura imitima yanyu ntawundi womara. Uzi umugabo yaravuze ngo muhereze abagore barindwi bamise ngo beza kwisi ngo ndibo mutinda imbere ngo yobanyura inyuma. Ntabwo akenewe bamise, akenewe Yesu ngo yuze uruvuga ngo n'umutima. Ntiyakenewe ifaranga, hakenewe Yesu. Haleluya! Haleluya! Ngo yuze uruvuga ngo oho Bwana sefu. Ntiyakenewe byinshi cyane, hakenewe Yesu mwana w'Imana, hakenewe Yesu. Niwe wenyine gisubizo, niwe soko y'amahoro twabuze. Amago atandukana ntabwo habuze ifaranga, habuze Yesu mu mago. Ntabwo habuze minerevare, habuze Yesu. Abantu ndi babuze amazina barayafite, babuze Yesu. Nimushake Yesu, niwe soko y'amahoro, niwe soko y'umunezero, niwe nzira y'ukuri, niwe bugingo. Ntawuja kwase Yesu atamuja. Niwe nkomoko y'Imana yaremye. Niwe shusho y'Imana itaboneka. Niwe muhuza w'Imana n'abantu. Niwe Imana yashiriyeho kuba imponga n'uwizera maraso ye ngo abone kubabarirwa ibyaha yakoze mbere y'icyo gihe. Ni mu izina rya Yesu tubabarirwa, ni mu izina rya Yesu twerezwa, ni muri Yesu tugirira amahoro, ni muri Yesu tugirira agaciro. Nta gaciro kaba hanze ya Yesu. Nta mahoro aba hanze ya Yesu. Nta butunzi buba hanze ya Yesu. Nta kindi kintu kiba hanze ya Yesu. Yesu ni mambo yote. Yesu ni mambo yote. Ndani ya yote ukimupata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tafuta Bwana Yesu. Amen. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya! Nakuita we malebo uje kwa Yesu Mokozi. Yeye ni mwenye huruma, takuokoa kabisa. Jina lako we malebo litaingia. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yesu. Ariko Yesu sizikona mvuga.
Yesu uziko Yesu no munda ya Maria tamuguye nabi ngo akurashimwa n'abantu ngo ashimwa na ubwo dugira igiterane wacu bishop yaraje atubwiriza ijambo rivuga ngo kuba umwana w'Imana ngo abamweme bose yabahaye ibi byose tuvuga sivyo Yesu yatanze ico yatanze ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana haleluya haleluya abamweme bose ngo yabahinduye kuba abana b'Imana Yohana aravuga ngo bakundwa turabana b'Imana nguko tuzambera nti kurereka ibindi byose tubihuriyeho mu rusengero icyo tudahuriyeho no kugira Yesu mu mitima yacu ibindi byose tubihuriyeho mama mparuwasi ibindi byose tubihuriyeho ku mistari indi bibozo icyo tutandukaniyeho ni Yesu muvugingo ni Yesu muvugingo ni Yesu hato rimwe kenya ngo baravuganye ngo ntibagaza bakora icyaha baramasha bose baremezanya umpasteri witwa ngenda hayo ni warimbwiye abagidulayi muzomubase arambwira ngo yageze maratangara ngo ntibaza babesha abantu baho ngo ntibagira urugambo ngo barakijijwe itorero ryose hari abandi batatu bagize abantu batandatu bagize ministere ngo ifite indi interivuga ngo ntibakagayishe Yesu ngo bagituye mwisi ngo barangize ngo biri muri iyo ministere bagenderaho ngo ni ijambo rivuga ngo iyaba ari Yesu wari hano ngo niki Yesu abahaye akora no kuvuga ngo iyaba ari Yesu wataramiye hano ngo ni gute Yesu aba yagize mu materaniro iyaba ari Yesu wagiye mu mugi ni gute Yesu aba yagize mu mugi iyaba ari Yesu uraha ni gute Yesu abahayagire bavandi muri ntumwa mu cimbo cya Kristo bisa naho Imana yingingira abantu muri mwe kwiyunga n'Imana njia imeonekana njia yenye uzima njia imeonekana inzira yarabonetse inzira ni Yesu mwana w'Imana inzira yarabonetse iharuye igoroye itarimo ibinogo tabitsinzi ni Yesu mwana w'Imana kadusenge Mwami Yesu ni wowe soko ya mahoro nagushimira wowe wenyine muhuza w'Imana n'abantu kandi wowe gisubizo twamaze igihe twiruka muri iyi si nyamara ntabwo twabonye igisubizo twararyanye turamarana turaconcomerana ariko ntabwo twabonye igisubizo imisozi iri imbere twayihagazeho twibwira ko ariho tuzaruhukira ariko ntibyakunze mwami Yesu ni wowe uhaza wenyine imitima irushe ukayiruhura ibabaye ukayinezeza iri mu mwijima ukayimurikira umuco iyapfuye ukayizura ugenderere mwene datu yu ugenderere ubugingo bwe n'umutima we umwubake mwami mwami Yesu ngwino winjire mu mitima yose ngwino winjire muri buri bugingo bwose bwateranya hanga kuko imbabazi zawe ziri mwami Imana imitima ikomantaye ntiyakunanira imitima yabaye akahebwe woyi narirwa mwami Yesu ngwino winjire muri yo umusaraba wawe uyihuze na n'Imana umusaraba wawe uyitarure mu kaga gatera urupfu ikugarukire kuko ari wowe Imana mwami ndagushimiye muri byose mu izina rya Yesu amen